reka rogere bifurize ikaze mwe gundo kurikira ku Keto 5 nizere ko aho mwe hose mukomeje kumirwa neza mbaye ikaze mukuru n'ibigandiro byacu nizere ko mukomeje kumererwa neza uyu munsi wa none yitwa Ariel Wayz amanywa makuru y'ubuhanzi aherutse gutangaza ko yamajije kugira umusore yimariramo ndetse akunda kugeza amagingangaye uyu muhazi rero yabitangaje mu gihe yari gutaramira abanyarwanda ahantu hari habiri basketball hari kuri arena rese uyu muhanzi rero akaba yarabitangaje avuga ko afite ubukunzi ndetse umukunzi mushyashya uyu muhanzi rero agiye avuga kenshi bitangaza makuru ari kumwe na Jino kizigenza ko bakundaga igihe kinini cyane ndetse bakaza kuza gutandukanya bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye uyu munsi wa none ahi Wayz yamaze gutangaza ko rero afite umukunzi gusa nago yese atangaza izina ry'uyu mukunzi ariko ku kwitangaza makuru muri rusange turimo turabagurukirana kugira ngo tubashe kumenya umukunzi w'uyu muhanzi yamaze kugenda atangaza ko agiye gushyira hanze n'indirimbo nshyashya agiye gushyira hanze iyo ndirimbo rero ikaba ari indirimbo ifite insanganyamatsiko y'umusore bakundanye ndetse uyu musore bigeze gukundana akaba yifuza kuba basubirana kugeza amagingangaye uyu muhanzi rero ari Wayz benshi bamukurikirana ku mbuga nkoranyambaga yagiye bibereka ndetse avuga ko atifuza kuba yasubirana n'uwo mukunzi wamubabaje umutima ndetse abakunzi be baza gutangaza ko bibaza byinshi byerekeranye n'uyu mukunzi bavuga bati umukunzi rero yaba arimo aravuga waba yifuza kuba yasubirana nawe yitwa Juno Kizigenza nawe rero n'umwe muhanzi bagiye bakundana n'abakobwa benshi cyane hano mu Rwanda ari nabyo bagiye bapfana uyu muhanzi witwa Ariel Wayz mu bihe bigiye bitandukanye mu mwaka w'2022 mu mpera zawo urukundo rw'aba bose rwagiye ruvugwa mu itangazamakuru ndetse baza kuza gutandukana ukumva ngo Ariel Wayz arimo ararira amarira menshi cyane yatewe na Juno Kizigenza ubwo yatumizwaga n'itangazamakuru kuri channel imwe yitwa The Choice Live hari byinshi yagiye atangaza avuga ko mu by'ukuri nubwo ibyo byose byabaye afite umuntu aba yiyumvamo ndetse ibyo yagiye avuga ko urukundo yakundaga Ariel Wayz rwari urukundo rwo kwinyuriraho ngaho ngo uko ni ukwinyuriraho nyine ibi byaje kubabaza bitera agahinda gakomeye cyane umuhanzi kwa Ariel Wayz kugeza amagingangaye aracyafite n'inkovu ku mutima amakuru ni menshi tubafitiye ndaje mu kanya turebe hamwe n'andi makuru tubafitiye wowe cyo gusaba ni ugukanda subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi hano kuri Keto 5 muri kumwe nanjye Wayz Puzzle mu bihe bigiye bitandukanye fata isegonda rimwe cyangwa se abiri ukande subscribe udushyigikire nimba urebye iyi video bwa mbere ugaragaye kuri channel yacu bwa mbere ujye ubasha kubona amakuru n'ibiganiro byacu tugenda tubategurira ndaje mu kanya turebe hamwe n'andi makuru tugiye kubagezaho uyu muhanzi twa Bruce Melody I can never do it on my own Cause I will never heal from this pain So it's so I must follow you wherever you go yitwa Itai Watch Bruce Melody umwe mu bahanzi beza u Rwanda rufite kugeza amagiganga ya Bruce Melody wagiye gukora ibikorwa bigiye bitandukanye ndetse kugeza amagiganga yamaje gushyira akadomo ku byerekeranye no kuba yarakozanyijeho n'umuhanzi witwa The Ben mu bihe bigiye bitandukanye ndetse Bruce Melody kuri munsi wa done uraza kumva byinshi yagiye atangaza ku byerekeranye no kuba atazongera kuvuga mu itangazamakuru cyangwa se atazongera kuvuga umuhanzi witwa The Ben ku cyaranye n'uburyo nyine bigeze gukozanya ahangira ngo abakurikirana imboga nkoranyambaga zigiye zitandukanye za hano mu Rwanda mwagiye mukurikirana amakuru y'uyu muhanzi Bruce Melody ndetse akomeza kugenda atabyumva kimwe n'umuhanzi witwa The Ben ndetse kugeza amagingangaya ndetse umuhanzi kwa The Ben akaza gusaba imbabazi Bruce Melody amagingangaya umuhanzi Bruce Melody arimo arategura indirimbo nshyashya yise Iso Wento ni umudirimbo nziza cyane uyu muhanzi arimo ategura kuba yashyira hanze mu minsi ya vuba cyane abakunzi benshi abe b'uyu muhanzi bakaba bategereje iyi ndirimbo bakaba bayitegerezanyije amasiko menshi cyane kugeza kuri uyu munota n'isaha benshi rero bakaba bategereje iyi ndirimbo izagaruka kuri album y'uyu muhanzi yitwa Sample imwe muri album zivuga ko iyi album y'uyu muhanzi yayikereje cyane ndetse Bruce Melody yagiye atangaza byinshi byerekeranye no kuba iyi album yaba yarakereje we avuga ko kuba iyi album yarakererewe ariko yagize akazi kenshi muri uyu mwaka Bruce Melody yagize akazi kenshi cyane kabisa aho yerekezaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho agiye yagiye gukorana n'indirimbo yakoranye nyine n'umuhanzi witwa Shaggy dore ko bagiranye ibihe byiza hariya muri Amerika muri New York ndetse uyu muhanzi Bruce Melody akaba yarabashije gutera intambwe kerekezara muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse iyi ndirimbo basubiranye mu
yitwa When Trees Around ifunga match rumwe mu ndirimbo nziza cyane y'uyu muhanzi yakoranye na Shaggy ndetse indirimbo ikaba ari imwe mu ndirimbo zagiye zigarura imitima y'abantu batari bakeya hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse Bruce Melody yagiye no kwitrondusinga iyi ndirimbo kuri televiziyo imwe yitwa ABC News mu kiganiro cyitwa Good Morning America ni bijyanye bihamya ko uyu muhanzi yagiye akora byinshi bigiye bitandukanye ku byerekeranye n'umuziki wo muri rusange uwavuga ko Bruce Melody uyu mwaka wa 2024 wamuhiriye cyane kabisa Bruce Melody akaba anakubutse muri Nigeria aho yaragiye gukorera iyi ndirimbo yitwa Soweto amwe mu mashusho y'iyi ndirimbo azagaruka kuri iyi album yakoze yitwa Sampo ndetse akabavuga ko muri uyu mwaka cyangwa se mwaka utaha iyi ndirimbo cyangwa se iyi album ikubiyemo indirimbo zigiye zitandukanye yagiye abakorera zayisohora bitabujijwe ko agomba gukora izindi ndirimbo nyine zigomba kugaruka kuri album harimo n'iyi ndirimbo yitwa Soweto imwe mu ndirimbo nziza cyane kabisa ngira ngo mwagiye muyumva mu bakurikirana YouTube channel yacu K25 n'amakuru menshi cyane tubazaniye uyu munsi wa none ngushimire cyane wowe wamaze gukanda subscribe yes nawe fata isaku unda rimwe cyangwa abiri ukande subscribe ku channel yacu K25 nibyo gaciro gakomeye cyane turabyubaha cyane abakunzi bacu mudukurikirana mwibereye hirya no hino abantu mu Rwanda ndetse no hanze yarwo abadukurikirana mwibereye hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Aziya ndetse n'ahandi bashimire cyane ko mudukurikirana mugenda mubitwereka mu comment tugenda tuyibibona umunsi ku bundi bayi kaze makuru n'ibiganiro byacu tubafitiye kuri uyu munsi wa none muri kumwe nanjye Wayz Puzzle nicyo tugenda tubana makuru mu n'ibiganiro bye bitandukanye tugira tubategurira hano kuri K25 makuru yacu reka tuhere kuri uyu muhanzi witwa Bruce Melody uri gukomeje kugenda ukoroza imbuga nkoranyambaga uvugwa kenshi na kenshi amakuru ye yagiye avugwa kenshi mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye ibyandika aho Bruce Melody rero yakozanyijeho n'umuhanzi witwa The Ben ndetse uyu muhanzi Bruce Melody akaba yarashinjaga The Ben kuba umuziki awukora nk'aho nyine atawukora nka business cyangwa se ngawuhereze umwanya cyangwa se awuhereze n'agaciro aho Bruce Melody avuga ko yapanze gukorana indirimbo na The Ben ndetse uyu muhanzi Bruce Melody akaza kujya muri studio yamara kugera muri studio aga recording aho ibice bigiye bitandukanye cyangwa se verse cyangwa se ibitero bigiye bitandukanye ndetse umuhanzi Bruce Melody agategereza umuhanzi The Ben ngo aze ba recording iyi ndirimbo nti yabasha kuza gusa umuhanzi The Ben akaba yarasabye imbabazi Bruce Melody avuga ko mu gikuri nubwo atabonye umwanya hari ibyinshi burya umuntu aba arimo arakora nubwo nyine ibyo bapanze bitigeze bigerwaho yamusabye imbabazi umuhanzi Bruce Melody akagenda avuga ko umuhanzi The Ben yati adaha agaciro akazi akora nk'umuhanzi ukora umuziki abagomba guhereza agaciro umuziki muri rusange amakuru y'uyu muhanzi rero witwa Bruce Melody akaba yagiye abigaragaza ku rukuta rwa Twitter cyangwa se rwitwa X ubwahoze twitwa Twitter yakomeje akomoza ku byerekeranye n'uyu muhanzi The Ben avuga ko atazigera yongera kuvuga umuhanzi The Ben mu itangazamakuru cyangwa se atazigera kuvuga ikibazo afitanye na The Ben muri rusange dore ko uyu muhanzi Bruce Melody yavuze ko agiye kubishyiraho akadomo makuru ni menshi tuba tubafitiye benshi rero abagiye bakomeza babigaragaza banabibona ndetse Bruce Melody aza kuvuga ko atazongera kubivugaho mu itangazamakuru ni mu gihe kandi umuhanzi Bruce Melody akomeje kugenda yigarura imitima itari y'abakeya haba hano mu Rwanda ndetse no hanze ndetse yagiye akora indirimbo zigiye zitandukanye mwagiye mumunyaho Bruce Melody ni umwe mu bahanzi ubona ko bahagaze neza ku rwego rwiza ku muziki nyarwanda muri rusange wavuga ko ari umwami w'umuziki nawe aba abeshye Bruce Melody rero ni umwe mu bahanzi ubona ko nyine bahagaze neza babarirwa muri label nziza cyane urimo umugabo ukomeye cyane twa Coach Gael yes Coach Gael numwe mu bahanzi manager dufite beza bahana mu Rwanda yes ba managing abahanzi ndetse bakabakura ku rwego rumwe bakabageza ku rundi rwego uyu munsi wa none nabakuru ya K25 mu mugurikirana muri benshi aho mwibereye mu bice bigiye bitandukanye ndaje mu kanya turi hamwe nande bakuru wibisa gukanda subscribe yes kanda subscribe nyamuneka mura mbisaba abantu benshi cyane nimba wabashije kureba iyi video nawe utari wakanda subscribe kuri iyi channel
kanda subscribe nawe ube umunyamuryango wa K25. Tujye tubageza amakuru meza kandi yizewe buri munsi gatanu kuri gatanu. Ndashamukaje turi hamwe n'andi makuru tubafitiye mu kanya kuri hano kuri K25.